Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatandatu tariki 7 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2021. Tukaba twinjiye muri studio za Radio umwe nk'uko bisanzwe tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari, aho tugiye kureba imva n'imvano y'izi ntambara zose zo mu burasirazuba bwa Congo. Nika ko wageze ko noneho hano kuri Radio umwe tugiye gutangira kujya tubaha imva n'imvano y'izi ntambara za Paul Kagame mu burasirazuba bwa Congo n'aba imperialiste. Hari uburyo twagiye tubivugamo ariko tugenda tubica iruhande, ariko harageze n'uko dutangira kuva ku ntangiriro. Ese ni iki cyabiteye? Ese byagenze gute kugira ngo bidakunda? Ese ni iyihe rushwera yabigiyemo? Ibi byo tugiye kubereka noneho akahishwe katangiye kujya ku karubanda, aho tugiye kugenda tubereka iyi ntambara aho yavuye. Ariyo mpamvu buri munsi nakomeje kujya mbabwira kuri Radio umwe nti Kagame n'aba imperialiste, Kagame yahisemo kuba umukozi w'aba imperialiste. Reka rero mbinjize mu ntambara, mbinjize ukuntu iki kibazo cya Congo cyatangiye n'uko cyari gihagaze. Banyarwandakazi, ndabizi ko bizaba ikiganiro kirekire cyane kizagira ama episode menshi cyane, kuko hagiye ama etape menshi. Ubwo umuntu bita Felix Chirombo Fachi yaratangiye kuzunguza aba imperialiste cyane cyane ko byagiye bigaragara. Banyarwandakazi, mwe mwakunze gukurikirana ibyo muri Congo, muribuka ko ku butegetsi bw'umuntu bita Kabila, Abanyaburayi zikona Abanyamerika bashoboye zijya ntambara zo za FDL na ba Uganda n'u Rwanda, ariko cyane cyane Abanyarwanda nibo babayemo cyane kubageza ikintu saba kanayobora. Muribuka ko icyo gihe abaryaga imari ya Congo banyuriye muri Paul Kagame ndetse na Museveni, muribuka ko ari umuntu bita Paul Kagame, murabizi neza niwe bakoresheje muri kirya gihe, ndetse na Museveni baza no kubirwandiramo. Murabyibuka hariya za Kisangani barasana barica na karava, kwa kundi ibisuma bigenda bigahurira mu Kirombe, byose bigiye kwiba bikarasana ko nta kindi bapfuye Kisangani uretse ibisaho, barangiza bakica abaturage 1000 n'ibihumbi kuba ko bateraga amabombe mu buryo bukomeye cyane. Ukaba rero mu manyarwanda nk'uko byagenze bigenda, ubwo Kabila yakomeje kubona ko Kabila san Abanyaburayi babitwara gusa n'ibiki byose, bagumya kumuteza ba Paul Kagame bariya na ba Museveni buriya imitwe yavukaga mu burasirazuba bwa Congo myinshi yari Kigali, barabakabe nibo bayishingaga iminsi niba yarishamikiyeho. Ariko wajya muri za Ituri na hariya Bunia, intambara zabo zarishamikiye ku Bugande, ba Museveni bariya ku buriya Bunia na Ituri hari zahabu nyinshi cyane. Ni muri centre muri twabyita ko buriya hari kari yugeze za Bunia ukanambukana za Ituri, uno ugafata iriya uhise ukora umuviringo wose ukinjira muri Central Africa ukazunguruka ndetse no muri Sudani, igice cya Sudani ukaza n'agace gatoya ku Bugande, hariya hose ni muri zahabu. Ariko noneho cyo twita ikiguri cya zahabu kikaba kibereye ahantu bita muri hariya za Bunia turi. Niyo mpamvu ziriya ntambara ubona z'abahima n'abarendu zabaye initiated na Uganda na Museveni, murabizi muri ziriya ntambara zigitangira n'uyu munsi wa none, cyane cyane ko ari nabo bacaho n'imbaho za Muvura, imbaho za Muvura na za Ribuyu. Ku bantu babizi neza buriya Abagande barabiciye na n'uyu munsi wa none, ibyo byose ni ibintu byagiye biba. Umuntu we bita Kabila agize gutya asinyisha amakontra Abashinwa, amakontra ataraje gushimisha Abanyaburayi, kuko Abanyaburayi bashaka kurira ubusa. Abanyaburayi baba bagira ngo baze bahereze guverinoma, ubwo baraza kugurahereza Kagame
amafaranga miliyoni 200 batanga azagutunga umwaka wose, wowe n'abaminisitiri bawe n'abadepite n'abajenerali bakeya bakeya, abandi muzajya mubishyura ibivuye mu misoro mike mike n'imfashanyo z'amahanga n'iki byose. Utonko bagakora butinga the whole system, ubundi bakajyana abana babona muri za ntambara. Kabila rero nubwo hari ibyo bamurega yakoze mu minsi ya nyuma, ariko ibyo yakoze neza, yageze aho ngaho ashaka kwipakurura abanyaburayi, atabipakuriye ku muteri, ariko asinyira amakontra ikomeye n'abashinwa yo gukora imihanda bakazi bakazahembwa, uramaye agaciro byumvikana, bakabaha ibirombe ahantu runaka, ariko nabakubakira amahighway barimo bubaka muri Congo. Ibyo bintu abanyaburayi ntabwo babikunze, kuko abanyaburayi ntabwo bakunda ko Congo iba connected. Abanyaburayi ntabwo bashaka ko Congo iba nyabagendwa, bashaka aho bigira mu mashyamba iyo ngiyo bagaharurayo ibibuga, za ndege zaba imperialist zikinjirayo zigafata zikagenda, nta n'uzi biberayo, n'abajya gukorayo bakabatwara mu ndege bakabajugunyayo. Nibyo baba bashakaga. Muri Bita Kabila abageze gutya asinyanye amasezerano n'Abashinwa, amashinwa yari amafaranga menshi cyane, nubwo atari yakamenya yo kunegosiya neza. Abanyaburayi bavuze induru bavuze induru bavuze induru, biranga kubera kumva abanyaburayi babonye umuntu wabinjiranye, barabizi ko umushinwa yinjiye watangira gutanga kashe, kandi umushinwa icyo umusezeranye aragikora buriya, iyo watajemo ibisambo by'abategetsi bacu bigenda bikaba kamaruswa menshi cyane. Urumva niba umuntu aje gukora umuhanda wa miliyari 200 tuvuge z'amadolari, miliyoni 100 miliyoni tuvuge 50 miliyari 50 z'amadolari, abategetsi perezida n'abaminisitiri bakabakaho nka 20%, umushinwa nawe mu kubaka umuhanda ya 20% arayipunguza muri karite ibyo azaguha, barangiza ngo abashinwa bubaka nabi. No, abashinwa ntabwo bubaka nabi, biterwa na kontra mwasinyanye. Akenshi na kenshi rero abashinwa bagira karite ya mbere, bakagira ya kabiri n'iya gatatu. Iya mbere aba orijinali, iya kabiri biri aho ngaho, iya gatatu ni ya yindi paraporo. Bikunze kuba muri Afurika rero niho usanga, kubera ko niba kompanyi y'Abashinwa ijigasinya miliyari 20 z'idolari z'umuhanda runaka, ujya kubona ukabona ari perezida ari minisitiri ushinzwe ibikorwa remezo bagiye gusabaho nka 20%. Icyo gihe umushinwa nawe rero ahita agabanya ya 20%, ayavana ku byo yagombaga gukora. Niko bakora, ntabwo abashinwa basondeka, ahubwo biterwa n'amakontura mwagiranye. Icyo abantu bagomba kuzamenya, Kabila amaze gusinya amakontra amasezerano akomeye cyane yo kubaka imihanda, ariko nabo bagahembwa gucukura amabuye y'agaciro. Excuse me, abanyaburayi bari cyane bavuga ngo umuntu arakuvuze. Abanyaburayi bagize gutya barahungabana, bamusaba ko bisubirwamo biranga. Noneho kera kabaye ubutegetsi buhindutse, ahangaha muhumve neza niwe intambara ishingiye banyarwanyarwandakazi. Ntacyo tutazababwira kuri radiyo ubumwe, tugiye gutangira kwa ama episode y'ibiganiro by'imvu n'imvano y'ibiganiro. Kabila amaze kugenda, abanyaburayi bafite icyizere ko bagiye guhita bakoresha umuntu bita Faci, bavuga bati ni umuhungu wacu avuye i Buruseli niho yari ari, yari afite inzara buriya agiye guhita yikira, tuzatumwira ku buryo tugomba gukorana, noneho tukajya twibira ibintu twese tugiye twizanira i Burayi nyine muri komunote europeyene, umwana wacu azadukorera nka kuriya bana ni ba watara babakorera, cyangwa bariya bose aho bita ba ahari bongo ukuntu bakoraga nyine barongoye abagore b'abazungu, n'iki ibyo mwabonaga nyine ukuntu byaga bimeze. Ubwo rero umuntu bita Faca amaze kuza, ikintu cya mbere bamuhamagaye i Burayi bahita bamubwira bati iyi kintu ugomba gukora ni uguhita wanira amasezerano y'Abashinwa na Congo Kabila yasinye. Umuntu bita Faci aba clever, aba smart, arabwira ati ntago nabikora gutya ngo ngende denku ngo pa, kuko hazabaho ama penalty ngo nongo tuzakwishyura ngo ibyo byose bizaba zasaba ngo dommage intérêt tuzabyishyura ariko Abashinwa bajye hanze. Faci arabanza atekereza neza avuga ati uyu ni umutego, baragira ngo nanjye bambindikiranye mbi gifo bagane, noneho mbe umukozi w'aba imperialist w'abanyaburayi. We ugahita abwira ati mumpa umwanya wo kujya kubiyitondera no gupanga uburyo ayo masezerano twabyigaho, ariko bitabaye ku buryo buri briske buri britari, kuko hagatanga babone n'ibindi biba bikurikira. Ariko nta yarabibonaga ko abanyaburayi nta kindi bashaka, bari batangiye kubona, bari bazi ko bagiye guhita baprofita umuntu ukiri fresh muri politike y'ubujura bw'abanyaburayi bakubanaga na bariya ba Kabila na Kagame. Ibyo byose rero ikintu cyaje kubona kimwe n'uko
faca ageze ikinchasa yicuranye na baba feed tank biwe babantu batekereza Kongo na basaza benshi cyane bavanywe mu university atandukanye na basaza bigishije mu university y'Iburayi yo muri Amerika yose hose buri ya team igira inama facini team zitandukanye n'abantu variety zitandukanye bavuye mu bihugu bitandukanye na experience zitandukanye barabyiga bati ibi ntago bishoboka aho kugira ngo twanire contra Kongo ifitanye n'Ubushinwa kandi bigaragara ko abashinwa barimo gukora neza ahubwo twabahamagara ya makontra Kabila yasinyanye nabo tukayasubiramo bakishyura ibyo batakoze neza cyangwa aho baturiririye mu mibare ayo mafaranga bakayishyura faciye abantu yatekereje neza aho yangagire conflit d'intérêt n'Ubushinwa ahubwo ihamagaye abashinwa baraza bashyiraho timu biga ku makontra yose basinyanye biba ngombwa ko aho Kongo yagiye igwamo kuko Kabila ntabwo yaragiye negosiyega Kabila yari kuri pressure sous pressure y'abanyaburayi n'iki ba imperialiste n'iki umuntu utafashe rero ashyizeho timu abashinwa ntabwo burya nta kibazo yu negosiye nabo ubu nta kibazo bagira basubiramo amakontra yose bayagira outdated amakontra bigaragara ko rwose yari equilibre aho fasi yazanye yanafanye cya kintu bita ngo ganyaganya za diru za ganyaganya wunguke nanjye nunguke pane byo by'abanyaburayi baza bagahereza guverinoma miliyoni 500 ngo muzigabane we president n'abaminisitiri n'abadepite bawe n'abasenateri n'abajenerali bakeya ubundi bisigaye muhumye nkaho nta birimo kuba ifata ibyo yarabyanze rero abajyana biwe banamugira inama nziza bati ubushinwa ubu nicyo gihugu niwe mu paratoneri ukomeye ku isi ahubwo twakagabo hamagaye tugasubiramo amasezerano twagiranye aho baturiririye mu mibare tukabishyuza noneho bakanga kuyishyura akaba aribwo twanira ayo madosiye umushinwa nk'uko nakubwiye rero ku mari nta kibazo agira muranegosiye umushinwa icyo umusabye n'icyo aguha kandi icyo ibyo mwasezeranye nibyo agukorera rwose umusezerano niwo muhurira ubwo rero abashinwa baremeye byose bavuga bati uyu mugabo uje tugomba no kumushyigira idayeri niko byaje rero amasezerano basubiyemo amafaranga barishyura amande barishyura bamwe bari bariye amaruswa bose niyo mpamvu ujya mureba mukabona nka meya wa za Katanga wa za Rubumbashi za Katanga usanga afitanye contact direct na communauté européenne kubera ziriya jikamini cyangwa kubera ziriya za mine za diamana zahabu na uranium muri biriya bice bya za Rubumbashi buriya na meya wo kuri Goma hariya abazungu bamukurikirana cyane mubona ko ambasaderi bose bamanuka bakaza kureba kishina umwami niyo mpamvu ari za corruption bashobora nko kuza ugasanga baje kukorompa tuvuge nka kishina umwami n'abasirikare bakuru y'ingabo mu karere bakaba babaheza nka miliyoni nka 500 ati mwe muzigabagabane ubundi muri kumuta bita Kagame yinjire ubwo ntabwo byaje gukunda rero faci ubwo amaze kunegosiya biriya abanyaburayi nibwo bavuze bati umujinga yatwumviye ubusa none ahubwo icyo akoze yamenye ubwenge ajya kunegosiya noneho ku buryo bwimbitse n'abashinwa noneho binjira murimo nibwo rero bavuze bati uyu muturage turamugenza gute ariko tumufitiye icyo tuzamukoresha dufite wa muhigi wacu ufite n'imbwa zikaze cyane nta kundi tubiyongeye kumukora ubwo ni rwahise bahamagara umuntu wita Paul Kagame bati kireka kirabonetse urabona ko twakoranaga muri Congo ibintu byari bimeze neza imyaka yose yashize nka 2020 n'ingahe Kongo tuyiba neza ntabwo bita kwiba bazi ko bikorera muri iwabo Kongo rwose dukora business zimeze neza ariko uyu mugabo waje ni ikibazo birasaba ko umukubita akanyafu mukangemo gakeya tuzahumiriza none duhumiriza azashyira ubwenge ku gihe noneho ariya makontra n'Ubushinwa ayavemo atureke twikorere sino kandi kuma kumutera ubwoba nibwo mwabonye rero muta Paul Kagame ari kuza za mpege ziwe za ntorezo ziwe zirambuka zitangira ziseye 23 batangira kumumenasa ariko icyo batigeze babona cyiza ni ikintu bita Bazarene ikintu batabanye kuko mu buri faci ikintu yakoze kugira ngo abasike ba FIDES nabo birwaneho kuko igitutu babatanyekanyemo ubona ko hari RDF ariko na UPDF yabwa nayo yari irimo kukumirwa ko kabonaga nifatwa murabizi neza ko ari abasirikare ba UPDF babateye baturutse mu bitugu barimo barwana bahanganye na Cyanzu na Runyonyi
iyo imbere yabo agande bava mu rutugu nta nta original ameze gute nta kindi bari gukora uretse ku withdrawing. Ibi biro nibyo byatumye Fatshi akomeza kugwana intambara iri defensive aza no kugira no kumugira inama akomeje kumugira inama ntabwo kubibwa kubera ko tuba turi dufite contact dufite contact Kinshasa byo nta banga ririmo ibiganiro byacu babikurikirana tuba dukora kuri menshi mu ntangiriro z'intambara bayavanaga mu radio yacu byo nta nta banga ririmo kubera yuko muri presidence y'Kinshasa harimo abashinzwe radio z'ikinyarwanda niho bavana amakuru. Mwigeze kumva umunsi umuntu bitaka umuntu bita General Mubaraka Muganga abwira abamotari ko bambuka muri Congo na Rwanda ya ngo kagaruka babyina intsinzi bwakiye mu gitondo indege bahita bazihagarika bijya bikwereka ko muri presidence ya Fatshi harimo desk ishinzwe amaradiyo y'ikinyarwanda. Hanyuma mubwira ko ajya avuga ngo ama YouTube ni umuti niyo ntwari ikomeye niyo rokete iteye ubwoba agatsiko. Ubwo niko byaje kugenda umuntu bita Fatshi aza kuganira n'abarebere bose ushaka kugira ngo umuntu bita Paul Kagame na DF babe disconnected ageza Nairobi murabyibuka ariko we mu 2023 yivanamo kubera ko yari ku isi na Kagame n'abanyaburayi muribuka Guterres wa UN avuga ati abarebere bafite ibikoresho bikomeye ruti bya UN n'ibya Congo nta kundi rwose Kivu zigomba gufatwa nta kindi bari bishingikirije bakaba bari bazi ko ari abanyaburayi babiri inyuma mu bitaro bita Fatshi nk'uko nakomeje kugenda mbabwira ko yabwiye abajenerali biwe bariya babashiye umwami baciwe bariya bose abwira ati mugumye mwirwana defensive muri mwirinde gukina umukino roje de l'adversaire ko Kagame dushyira mu ntambara yihuta tutaroganize tugifitemo n'ibyitso byinshi cyane muribuka ko ubwo Kagame yateraga ikizi yari afite cyari cya General Yave wagomba kumuhereza goma batarwanye bari kwambuka hariya Kibumba barasa gusa mu kirere abasirikare birukanwa bavuga bati turapfuye umuntu rero bita Yave muribuka ko mbere yuko nafatwa nabivuze kuri radio y'umweru nka bibiri babwira nti Yave mfite amakuru ko arimo kugambana hari nitace n'abantu bita bakabarebe ndetse n'abaramakenga bariya ntagiye kirashi batamufasha kandi koko mu bimwe bibiri abajepe bamuguyeho umujenerali muzima ahita avana simukadi muri fone arayihekenya arayimira ariko icyo yibeshye ni uko iminara yakoreragaho yose avugana na ba James na bariya bamakenga bararikodinga iyo ugiye kuri santrali byose ibiganiro byose bakoranaga bari babifite nka biriya bya bamwanga cucu n'abandi bose aba bose bafatwa nta n'umwe babeshyera bafatwa mu by'ukuri byose biri ibona record bihari nta nibwo buswa yakoresheje ibyo rero ubwo umuntu bita yava amaze gufatwa ni ukuvuga ko ubusiyo ya mbere yari yoroshye yari iguye yari ipfuye nibwo mwabonye ko noneho UPDF nayo yinjiyemo ndetse na RDF nayo yinjiyemo ari nyinshi barapushinga baramanuka ngaho za Rucuro baramanuka za Kiwanja barazamuka za Masisi za Tongo biriya byose kwabwira ngo bapushinga umuntu bita Fatshi barebe ko umujyi wa Goma wamenekera muri ku Gisenyi ariko this time akongomani bari barumva ukuntu Fatshi yashoboye kuvuga ijambo bakaryumva aravuga ati ngiye ngiye kubaka Congo iri for Congo ibana n'abaturanyi neza afite abana n'abasuma n'abana n'abasuma ibyo byose rero mu by'ukuri ubwo intambara iragenda ikomera abazindo bimennyemo abazindo babaye elema katalizeri y'intambara ya burasirazuba bwa Congo aho bahagaritse umuvuduko wa RDF M23 ndetse na UPDF ijya yinjiramo kinyumanyuma yihishahisha ariko bayaza bagatanga umusaza bagakubita ahantu bakiretera bakagira gute ibyo twese twabikurikiranaga cyane ariko Congo ibasaje itabitinga umwanzi umwe ikacyuzinga cyangwa ikarega u Rwanda gusa atari ko batazi ko na Uganda birimo kwa inkomerezo zinyura Uganda zijya kuvurirwa Uganda ibikoresho byose amakamyo ava Uganda biki byose abasigaye baradiyefu umwe barakorosinga bakanyura mu Uganda ibyo nta banga ryarimo ariko byose bari ku isiri n'abanyaburayi bari baragumye kugenda bacicika ibyo bakoraga byose mpamvu mwabonaga ko nta n'ibihano bamufatira uyu muntu we bita Fatshi yakomeje gukora diplomasi ikomeye cyane arikora cyane kugeza igihe mwabonye ko kuri radiyo umwe ngiye yababwiye ko Uburusiya bugiye kohereza imizigo ikomeye cyane ubwo Lavrov yavuye i Kinshasa ariko abantu nta kizere mwarimu ufite mwarimu uzi ko Goma barifata mu byumweru bibiri abantu babwira ko ibyo bitazakunda kuko Lavrov yasize
habwiye ikintu cyose ati muvuge ibyo mushaka tubibohereze. Bakigira mu Burusiya rero mu gihe cyo kwihuta buriya ibikoresho bohereza bwa mbere byari bya emergency, hari amadege abiri yaje yihuta bya Antonov pake ibikoresho, murabyibuka twabiganiriyeho. Ndetse Ubushinwa nabwo buhita bwohereza ikidege kinini cyane gipakiye ibikoresho, ndetse na Turukiya. Ibyo byose urumva ko ni triangle, Uburusiya, Turukiya n'Ubushinwa buhita butanga ibikoresho bya gisirikare byihutirwa cyane kugira ngo bahagarike umurindi wa RDF 23 ndetse na UPDF. Ibyo ngo ibintu byakomeje barafayde zirimo irwana defensive idapfusha, ariko RDF 23 bo bapfusha abana benshi cyane. Muribuka mu mezi angahe yashize agera ku 8-9 mwaka, ubwo hariya za saa kimwe ibuka imirambo yari yuzuye ku misozi, za sikoyi zatwitse abantu hariya muri za za Masisi hariya za Rucuro, byaramaze abantu ibihumbi n'ibihumbi, abana ba rubanda bashiriye hariya. Ibyo ari byose yari emergency, ni ibikoresho bya emergency baboheje birimo za sikoyi n'iki byose, kugira ngo imizigo nyirizina ifata amezi n'amezi kubera ko babishipinga mu mato bifata igihe kirekire cyane. Ibyo byose ubona bikaba bimaze byarangije kugera mu karere k'imirwano, kuko iyo ukoze oda y'indege runaka ifaru runaka ntabwo bitabiza uwo munsi, ifata igihe, ifata amezi, ifata iki, byinshi bikaba byarangije kugera aho bigomba kugera. Noneho ikintu noneho cyaje kugaragara ni uko FARDC yageze aho iyasiraje ziragambana iragenda, noneho haza kuza iyi Sadeke nayo Kagame yarinjiriye cyane, yoheje ingambanyi nyinshi, ba James Musoni baraboheje muri za Zimbabwe ngo bakurikirane biriya byose, Mozambique barayinjiriye ngo nayo kugira ngo influence, Kagame yashatse influence ku ngufu za Zambia zayo hose kugira ngo ariko icyo yirengagije ni uko South Africa yo atashoboye kugira influence cyane cyane ko hari imanza nyinshi cyane z'uko Kagame n'abasirikare bagiye bakora ubwicanyi bwinshi cyane, ari bwo bwahitanye Patrick Karegeya ndetse no kurasa General Kayumba agahakwa kwicwa nawe. Ibi byose nabyo ni imanza zerekanye ko ari uriya Vincent Karega wari ubiri inyuma na ambasade yiwe, baje no kumwirukana ikinca asa, murabyibuka bamwirukanye nabi. Kagame muri kwa guhangana kwe bashobora guhita amwohereza mu Bubiligi, Bubiligi yamubwira ati nta mwicanyi dukeneye, kuko niwe umuntu ashinjwa ubwicanyi muri South Africa ndetse akashinga ubwicanyi no muri Congo, twebwe hano twaba twiteranyije, kandi koko Congo yazamuye ijwi iravuga iti ntabwo bizakunda. Ibi rero hakomeje kuba mu diplomasi zikomeye cyane, Congo irazamuka cyane, of course akari kose karagira, ariko haba ibintu bigeze noneho. Nibyo nababwiraga nti mu ntambara zose ibiturika ntabwo ari byo ntambara. Kagame yiringiye ibiturika ngo abana bakora imiti, kufaciwe yiringiye diplomasi, yiringira ge diplomatique na ge mediatique, ibyose mukabona ko na ge economique amaze kubigeza ku murongo. Kera kabaye rero bo inkundi mu gihe nzicamo cyane, nzongera mfata undi mwanya n'ibiganiro mu episode, tujye dufata vore imwe tuyisesengure tujye kubimesa, ariko ndimo ndabereka aho ibiganiro bizerekeza, bimuneho ibiganiro tugiye kubyerekeza. Kera kabaye rero noneho inama yabaye mu Bushinwa itangiye kuvugisha abanyaburayi. Abanyabari babonaga ko Uburusiya ubwaste pinze yini mu ino ntambara, mubona ko Abanyamerika bahise bahindura umuvuno, atangira kwivugisha neza kuri Amerika, kuri Congo, ndetse nabo basinya amakontra yo gucukura peteroli na gaze bari barabujije imyaka yose 56 ishize hacukuraga muri Angola, sedi ya Angola, ariko sedi ya Congo bakayibuza gucukura mu gihe basangiriba. Ibyo bwari ubujura bukomeye cyane. Noneho Abanyamerika nabo bahita bafata umugati wabo karekare, Abanyaburayi rero baje kwisanga very soon bazabura isoko, kubera ko binjiye muri ino game bari inyuma ya Kagame, game bazikina nabi zirabapfubana. Ibi byose we kintu cyaje kuvamo nuko noneho mu nama yaberaga mu Bushinwa, Congo, umuntu bita Faci na delegation bari bafite mu biganiro bitandukanye, mu makuru atandukanye, mu maproje atandukanye basinye, hajemo noneho no gusinyana amasezerano mu bya gisirikare, uhana ibikoresho bya gisirikare bikomeye, uhana ubumenyi mu gisirikare bukomeye, ku buryo Ubushinwa bwivuze buti tugiye gustabiliza igihugu cya Congo. Bari abana bihaye kuzajya bajya kukiba bakoresheje bariya ba Paul Kagame na ba Museveni, ibintu ugomba guhagarara. Abanyaburayi rero aho babera indaya bakabera mafia, batanye umuvuno bawuhinduye. Mwabonye aka video nabashiriyeho, barimo barabaza muri parloma europeye y'abanyaburayi, hatangiye noneho kugarukana
kubaza perezida wa parloma bati mutubwire neza kubona mwarashyigikiye uriya muvu wa Paul Kagame yarabituzi ko wenda azemera demokarasi azemera agafunga urubuga rwa politiki akareka abantu nka Bayingabire bakiyamamaza akareka abantu nka Badiane bakiyamamaza kereka natwe turi hanze mbese tukagenda tukagira uruhare mwayo matora n'iki byose umugabo arangije agenda yizanira umuntu bita Philippe ndetse yizanira n'undi muntu uriya Frank yashukishije ubudepite abari bo ajya muri kurusi imwe ngo barimo baragira urabizi ko ngari banze kumwanya ishyaka ndetse na Diane Rwigara bakamwangira ibi byose abanyabare babikurikira cyane bavuze bati mu nama irimo guhuza abadepite babaza perezida wa asamble ya komite europeenne bamaje mu buryo bukakaye cyane ngo ni gute mwashyigikiye envoyu en perezida voyu Kagame akaba yarabituye kubuza abantu kwiyamamaza akaba yariturije mu 2018 ati kandi akaba yarakomeje muri ntambara muri Congo abantu bakomeje gufungwa uburenganzira bwa muntu buhonyorwa ati ibyo ngibyo mguma kudusobanurira ku mwafashije umuntu w'umu yavukishije ijambo ngo envoyu yes yavukishije ijambo ngo voa en perezida voyu Paul Kagame muri parlement europeenne bigaragara ko batangiye gutigiswa n'aya makoro y'abashinwa izi zakora abashinwa basinyanye na Congo ubonye ibikoresho bahereje Congo by'ubwirinzi ukareba amadege yarangije kugera muri Congo aka kanya Faci yavuze ati ngiye nzaza Kagame ndi i Kigali umuntu bita Faci nkumbundi yatumije mu Bushinwa hari zifite kurasa muri distance ya kilometero 250 en vol d'oiseau ni ukuvuga ko zarenga n'u Rwanda zikarasa Dar es Salaam koko ka Rwanda ni uvuye Goma kugera i Kigali ni metero 125 hafi aho ngaho 126 en vol d'oiseau buriya ni nk'ibirometero bingahe nk'ibirometero 60 cyangwa 50 gusa tekereza noneho ni ukuvuga ko imbunda Faci afite ashobora kurasa distance inshuro 5 igihugu cy'u Rwanda nuva ko Faci ari Goma ashobora kurasa za Dar es Salaam Faci ari Goma ashobora kurasa i Kampala ibikoresho arimo agura aka kanya hari ibindi noneho bamwemereye by'ubwirinzi bifite ubushobozi bwo gusekiriza ikirere mu birometero 400 sinzi niba mubyumva birometero 400 en vol d'oiseau sinzi niba mubyumva ibyo tuzi birometero 400 ni ukuzenguruka bitewe n'aho washinze ubwo bwirinzi ugahita ukora reyo ya 400 uruziga ishobora guporoteje aho hantu hose birometero 400 izo mbunda ni imbunda zikomeye muri Afurika ibikoresho Congo yaguze yasinye bimwe byanyitangiye no kugira muri Congo bya gisirikare bigezweho bikomeye ibihugu muri Afurika bifite ibyo bikoresho ni ibihugu bibiri ni igihugu cya Egypt igihugu cya South Africa n'igihugu cya Congo cyabaye icya gatatu kishoboye gukora acquisition cyangwa bibitseho ibyo bibunda bikoresho bya gisirikare byo mu rwego rwo hejuru bigezweho kuvuga ngo Congo rivrezo barimo bakoza imitwe y'intoki bimwe byatangiye kuhagera n'ibigiye kuza izo ibyo bikoresho by'imbunda bihari birasa mu birometero inyuma ya 150 en vol d'oiseau nuva ko Faci ashobora kurasa i Kampala akaja za Dar es Salaam atavuye muri Congo ibi yabibwiye Kagame agira ngo ni imikino ntabwo ari imikino ubu noneho Congo yabaye igihugu cya gatatu kibitse ibikoresho bikomeye cyane bishobora kurasa mu birometero birenga 150 en vol d'oiseau aho demora ndeba muri search nsanga ziriya mbunda birabwirinzi ibihugu bibifite ni bibiri gusa muri Afurika ni South Africa na Egypt na Congo ibaye ya gatatu nkibika hariya mizigo umutumwa akaba yasinya ati imbunda yose dufite ibwo igezweho Congo igomba kuyitunga
abo bantu bayijoze abo banyiperiyari erega ntabwo ari Kagame uyijoga. Kagame ni umukozi wa imperialist. Abo buri bushinwa bavuga abanyaburayi, abanyaburayi bajoze Kongo bakayigira agatebo bakayoresha ivu. Tugomba kureka kubaca ku gasuzuguro k'agaciro. Uri Kongo ikaba yagiye ku gihugu yabaye igihugu cya gatatu kibitseho ibikoresho by'ubwirinzi ndetse n'imbunda zikomeye cyane zirasa kure cyane amamisile igihugu cya gatatu, ku buryo mu minsi iri imbere mu bihugu bituriye Kongo nta bizongera. Mu minsi iri imbere hatagize igihinduka ngo bamesinge yapo, Kongo izaba ibaye super power. Byo byarangiye kuko Abashinwa barangije gusinya amakontra, mwabibonye basinya amakontra mu bya gisirikare ko bazahanahana ibikoresho byose n'ibiki byose. Kandi nk'uko muzi ko Kongo niyo ikenewe kuzongera kuzamura ekonomi y'isi yose. Murabizi neza ko iyo habaye intambara nyinshi cyane burya amabombe, ibikoresho byinshi, amamodoka, ibiki byose, inganda ziba vide. Buri wakeneye matiyeri promiye zo kongera kuzuza amasitoke nyuma y'izo ntambara zizaba. Ibikoresho byinshi biva muri Kongo birekana ko rero Ubushinwa kuba bwakozeho bwavuga buti tugomba guca agasuzuguro, hari ahantu tubafite imari y'igihe kirekire cyane abakinishije Kongo. Abanyaburayi batangiye kwisanta menace, nibwo murimo kubona muri parlement europee batangiye kuvuga imbwa mu mazina yazo. Batangiye kubaza perezida wa Assemblee nationale bati ni gute mwafashije mu mvua y'u perezida Paul Kagame, yarangiza akabahemba gufunga urubuga rwa politike, gufunga abapolitisi batavuga rumwe nawe, kwica abantu muri Kongo. Nuko byose yabivuze iri karaga video kariho mwakabonye gatangira iki kiganiro. Ibi byose murabona ko abanyaburayi batangiye no kuzamuka hejuru bati mutusobanure uko byagenze. Harimo urabona ko ubukungu bwabo inyungu zo utangiye kujya anje, kuko Umushinwa yarangije kuko agiye gusekiriza igihugu cya Kongo. Kandi Kongo nta kindi bakeneye ni ibikoresho byaburaga. Bari babuze umugabo nka Fachi kamwe wonye ibyo bamwakiriye amanama yabaga ku manywa na nimugoroba, mu gihe bigaragara ko igihugu cya Kongo gize kure cyane. Ubundi muri kwakira ko Kagame wa uri Davos ari we unegosia amabuye yose muri Afurika n'iki byose. Umunsi wabonye ko ya mistake yakoze bene nyine yo kumubwira ni Kagame bikiri bitangira nti wakwirukanye kubera kugira inama ejo utazasebuka ruzinga byose. Ariko ntabwo yashatse kutwumva garakeye biraba ukamubona yuko mu by'ukuri Faci nta kintu tuzamurenganya nk'abanyarwanda. Hajya avuga ko kuki ngo mushyigikira ngo Kongo, no Kongo ntacyo yatwimye. Faci agifata ubutegetsi yaje i Kigali ni abantu ba mbere yasuye n'umugore we, basinyira amakoro, basinyira Kagame ko icyitwa zahabu cyose kizajya gitunganyirizwa mu Rwanda, icyitwa kuruta gitunganyirizwa mu Rwanda. Ati izo ndege zawe zidafite akazi mu Rwanda zize muri Kongo ni kontina, niyo naho wahuza imijyi ya Kongo gusa. Izo ndege byaza kumusaba n'izindi ndege nyinshi cyane, MTN nazo muri Kivu nayo ikore. Hari n'ibindi mutari tuzi burya hari n'ibirombe byinshi cyane noneho bya operated by n'abanyarwanda. Ni iki ariko umutari Paul Kagame arabibeshya nkuko dusubira inyuma nababwiye nti babonye Faca aje abaimperialiste b'abanyaburayi bashatse kumukoresha ngo yanire amasezerano yagiranye n'Abashinwa. Faca aba clever aba smart arabwiye ati nzabanza nganire nabo, arazaganira n'abakonseye biwe bagira gute, bamubwiye ko ahubwo yahamagara Abashinwa bagasubiramo amasezerano aho babaririye mu mibare Abashinwa bakayishyura. Niko byagenze barayishyuye, niyo mpamvu munareza affaires zimeze neza ubungubu. Niba ari igihugu Kongo ishobora gukauntinga cyangwa yakwizera n'Ubushinwa, ariko iyo tuvuze Ubushinwa n'Urusiya biri aho hafi cyane. Turabizi ko Urusiya bwahise bukora butanga ibikoresho bya emergency kugira ngo gumitagwa n'Ubushinwa, nabo mwarabubonye ndetse na Turukiya. Ibi byose bakaba ari ibyo tujya tureba ko aya masezerano yasinyiwe mu Bushinwa yo guhereza Kongo imbaraga, ko Ubushinwa buzajya buzana imbunda z'ubwoko bwose bukomeye Kongo ikeneye. Kandi Kongo nta kindi bahereza, nta kashi bakeneye, kuko Abashinwa bakeneye matiyeri premier, izo za minere barazifite bazibitseho kuva kuri uraniyumu, amabuye yose yo kwisabaho, ibyo byose babyibitseho. Ariko tugaho tubonye abanyarwandakazi, ibi bintu birakomeye. Izi ntambara bibeshya ko ari za Paul Kagame n'Abatutsi bo mu masisi hariya baribeshya. Tugiye gutangira kubega kuri radiyo y'ubumwe uburyo imva n'imvano y'iyi ntambara yavuye ku masezerano Kabila yari yasinyanye n'Abashinwa. Babona Faca yinjiye batubwira akiri mushyashya, katumuprofite tumukoresha amakosa
yirukana abanyabanye bashinwa ubundi twongere twirire kumufa ushyushye. Ariko ikigaje kugaragara nuko umufa waba imperialist wamenetsemo isosi wamenetsemo inshishi. Paul Kagame ntacyo atakoze, RDF ntacyo itakoze, barwanye barahenereza bagira gute, abana barashize n'ubu baracyashira, ariko izi ntama zimaze kugera noneho ndakumenyesha ko faca ari ku gipimo. Kaduceceke somya tubivuga, ariko izi mvano imvano z'ibiga z'izi ntambara tugiye gutangira kubereka ko ababeshaga abiyabishwaga ko ari ikibazo cy'abatutsi bo muri Congo ngo bagaramiwe bagize gute. No, Kagame na RDF yiwe bahawe ikiraka cyo gukanga faci ngo asubiremo amasezerano, asesa amasezerano Kabila yari yasinye n'Abashinwa. Nta kindi bashatse kumuprofitiraho. Mwabonye inshuro nyinshi Macron yagiye i Kinshasa, inshuro nyinshi ba Guterres bavuze ngo u Rwanda rufite ibikoresho bikomeye ngo ntawakandiraho, ariko ibi byose niyo twabwiraga abantu ko diplomasi ni intwari ikomeye cyane, guerre médiatique ni intwari ikomeye cyane, ari mpamvu mvuga ngo ntacyo mwatanzwe. Ibi byose twagiye tubibabwira kandi murabizi, kandi nta matuza turakurikirana, ariko abashatse kwizana mu bwoko bwa mu buryo bwa moko, wenda mu gihe runaka we byaramuhiriye Kagame kuno jenoside yayiteje abizi kandi abishaka, aho bihakana kuko yamanuye indege irimo abaperezida babiri aryamira na Habyarimana azikirakurikiraho, cyane cyane ko mu nterahamwe iri yacumitsemo batekinisiye kugira ngo hazicwe umubare w'abanyarwanda benshi bashoboka. Ibi byose ni ukubwira ngo biribona urikodi kandi bazabibazwa. Banyabanyabanakazi rero, nkaba iki cya kiganiro cy'intangaramarara yawe ntangire kwinjiza mu biganiro nyamukuru tugiye kuzinjira noneho kuri ya mabanga. Ubu hari ibyo tutaya tuvuga wenda kubera ko Congo yari ikiri aho ngaho ifite amanegosiyasi irimo, ariko hafi ya yose bimaze kurangira. Deal done, kakanya barago ba RDF. Nongere mbisubiremo, ba general mukadiri, ba colonel mukadiri, ba major ba kapiteni murapfira iki hari? Congo yabashakiye imbunda zirasa mu kilometero 250 envol d'oiseau. Nuvuga ko barasa bakarenga u Rwanda bakajya Kampala bakajya za Dar es Salaam. Imwe faca yabwiye ati nzakurasa ndigoma mubicira inkeri kandi ari urukonda. Ibyo byo twangije kubibona ko Congo yibitseho ubwirinzi ushobora gukavari ubwirinzi uyu wa butiritsanu ukavaringa 400, yibitse ibibunda bikomeye ku buryo Congo yabaye igihugu cya gatatu muri Afurika kibitseho ibikoresho bikomeye cyane bigezweho nyuma ya Egypt na South Africa. Congo imerazamuka en puissance ku buryo tuzi bizakurikiraho, ariko Meta Paul Kagame namumenyesha ko izi diru yinjiyemo uretse kuba aramenyesha abana b'Abanyarwanda. Ntore kazi namwe bamwe guceceka, ibi byose komanda Francois nakomeje kugenda mbivuga, ariko nkeka ko biri hano rikodi kera amateka hari icyo abantu bazabyigiraho ko higize kubaho umwami kaho mu perezida winjiye mu ntambara akorera aba imperialiste tipo bo mu kinyejana cya 21, aho yuretse Abanyarwanda nk'uko Hitler yatwaye n'ubundi abanazi ngo bajyanye i Moscow ibyamwayeho murabizi. Naho Paul Kagame rero ibi byose turabibona. Cyokora abakongomani bazashimira Paul Kagame wateje intambara, yateze intambara ntabwo Congo ari kuba for aka kanya. Nibyo yavuga ngo nikita kwishakira gukomeza. Ikigaragara cyo nuko Congo Kagame ikintu yayihaye nubwo harimo amarira menshi n'impfu nyinshi, ariko bitumye Congo havana imbaraga zikomeye no kwisubira no kwinyara mu isunzu, aho tubona ko igiye kuvamo igihugu cya puissance nimba nta gihindutse. Abanyimperialiste mwarwana no kugira ngo bagumye kurompa bamwe mu bayobozi ba Congo bananga mu n'abandi bose nta bindi barimo bashaka, ariko abakongomani b'iki gihe bazarinda turimo tubona hariya. Sinzi niba bazamucaho bamwe bavuga ngo habaje abana ba Rwanda barimo gukurwa muri ziriya ntambara za Paul Kagame, bamuheza za miliyari agabita umufuka we n'abana be n'inshuti ze n'inshuti z'umuryango, bakaryoha bakigurira amazu hanze bakigurira amadege bakagira gute, akabana ba Rwanda bakabapfumagurira bakabatwikira hariya muri za Congo. Kuko intambara zigiye kuba niba sobaza rendo barimo gufixinga RDF 23 na UPDF umunsi za Sadeke zatangiye gutikura, umunsi Congo batangiye kuri offensive nyirizina izagenda gute Banyarwanda kari inyuma karahanda. Ariko ibi byose twarabivuze, Kagame twamugira inama, njye ntayi nakunze kumubwira nti irukana kabare nkugira inama utazaseba, irukana kabare utazuri ku Rwanda, irukana kabare be ku bujyanama bwawe utazasenya igihugu.
none murebe aka kanya hatagiye gutangira kwigwa ibihano bigomba gufatirwa umuta Paul Kagame na nyuma y'uko ngo yarenze ku bihano bya byafatiwe Urusiya we ngo akajye fasha Urusiya na miliyoni 30. Ibingibi nabyo abanyaburayi ntago bazabitorera. Ukabona ko mu by'ukuri abanyaburayi batangiye gupurayinga nkaho ntabyo bari bazi, babraminga amwe mu bayobozi ko aribo batamenye intego za Faci ko yashaka kugira ngo binjiye muri diru za ganyaganya wunguke nunguke, ariko abanyaburayi bashatse kunyurira muri Paul Kagame na UPDF ya Museveni iyo iba yahesha inyuma kugira ngo barebe ko bakanga Faci abasubize umugati baryaga nta batikoma rwose. Ariko ibyo byose ukabona ko bigomba guhindura, kandi Kongo ingiyi ikaba stable izahindura ibihugu byinshi cyane muri Afurika, cyane cyane ko tubona ko nka muri Nigeri ndetse Burkina Faso na Mali bamaze kugera kuri byinshi. Iriya ntwari yacu bo bita Traore, Ibrahim Traore, akaba akomeje rwose kuvuga ati kubera iki abana b'abanyakongo bapfa buri munsi, ibintu bigomba guhagarara. Aho yagize akavuga ati niba Kongo ikeneye ubufasha bazavuge mboheza abasirikare tujye kwirukana abahungu ba Paul Kagame. Ako akaba mbona ngo uretse kuba Kagame azatuzanira amakuba yirukiye byinshi, ako tushobora kuzabura nabi icyo twari dufite. Murakoze rero, mwitegure ibiganiro tugiye kuzakurikiza mu minsi iri imbere, kubera yuko ni byinshi cyane kuko hari amabanga tutavugaga tugiye gutangira kujya dushyira hanze tubereka uko ibi bintu byagiye bitegurwa n'uko byagiye bishyirwa mu bikorwa n'aba imperialiste banyuriye mu bafatanyabikorwa babo aribo Paul Kagame na RDF yiwe ndetse na Museveni nawo bikinamo mu buryo bw'injangwe na UPDF yiwe. Ibi byose tuzagenda tubibereka kandi nk'ibisanzwe. Mwari kumwe nanjye François mutuye mu bukuruzi bwa radio umwe, mujye mwibuka gukora subscribe and share and like, kandi mukibagirwe no gusiga komantari, guteraho komantari rwose mutubwira, ndetse n'abafite amakuru mujye mutwohereza. Nimero yanjye murayizi nk'ibisanzwe, mujye mutwohereza amakuru cyane cyane bari mu Rwanda. Tumye dushimire abatwohereza cyane cyane bamwe mu ADF ba ofisiye dukunda cyane. Mujye mugumya mu guha amakuru kuko namwe turabizi ko amwe muri mwe muri inosa mu byo mubamo, kubera ko izo diru za Paul Kagame najya kuzisinyira ntabwo muba muhazi. Nk'ibi byose byaje giturumbutsi by'amadiru ya biliyoni 17 z'amapawundi mu by'impunzi zo mu Bwongereza, ntabyo mwari muzi. Ibi byose bivugwa ku mutwe mugashize ukavuga ngo diru zirapfuye kandi bajya kuzima batarababwiye, ndakubwira ngo haba harimo mafia ikomeye cyane. Murakoze rero, naho utaha mwe kumwe nanjye François mutuye mungu ku buyobozi bwa radio umwe naho utaha. Tukeneye amahoro mu bantu, tukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose tukeneye amahoro.